ni Talent Zone season ya gatatu hano hano mu karere ka Musanze. Umwe wagize uruhare mu kurutegura Imana yo ziri hasi umuntu akagira Imana yo kubona abantu bamufasha kugaragaza niyo utabona amafaranga ariko akaba hagira abantu bakubona ni by'agaciro cyane rero kuba naturutse Fiongo yonje mu kuryitabira nkavugira n'Imana ngambaye wa mbere ndashimira cyane equipe ngari yariteguye uyu munsi rero ubashije gutambuka cyangwa se gutsinda utsindiye mu karere ka Kayonza haracyari urugamba rukomeye cyane ufite urugamba rwo guhura n'abandi bantu baturutse mu turere dutandukanye ese niki ubona ugiye guhindura se n'ingamba ki ufite kugira ngo uzegukane aya mahirwe ku munyamakuru wa Radio FM Wana ngiye kuvuga ngo ni ngamba iki kubera ko ni impano ni ibintu niyumvamo kandi ziko nshoboye ikintu cya mbere rero numva ni ukwizera no gukora cyane naho ibindi byose ndabishoboye hari umuntu ushobora kuza muri rushanwa kuko yumvise ko agiye kubona akazi ese wowe waje muri rushanwa cyangwa se witabire no rushanwa kuko ari impano wiyumvagamo cyangwa ari inzozi wagize zo kumunyamakuru cyangwa se waje uje nyine kugira wibonera akazi Bonago naje kubga kazi nago naba nsinze hano naje n'Imana mbanze yabiye gikavuga ati this one ngomba kumuha chance kuri uyu munsi kuko it's a more time nagiye nitabira ibintu nk'ibi ariko nka feeling ariko right now ngiza amahirwe yo gukomeza urumva I'm very good ndishimye cyane icyo nabwira umuntu ntakaje mu bintu kubera ko ashaka amafaranga ahubwo do something because is your professional career Reka twongere tubaye ikaze ndetse tubifurize ibyizamwe mwese mukomeje gukurikira Prime TV uyu munsi nkuko mwamaze kubimenyera turi mu karere ka Musanze muri Talent Zone ku nshuro ya gatatu uyu munsi rero mu karere ka Musanze cyangwa se mu ntara y'amajyaruguru tugiye kureba impano zihari aho turibanda muri radio presenters cyangwa abanyamakuru aho turaza no kuva mu itangazamakuru tukajya mu babyinnyi ku ya mbere iraza kuba yava hano mu karere ka Musanze irakurikira mu kindi cyiciro naho mu banyamakuru turahitamo abanyamakuru batatu nko kumaze kubimenyera rero hano kuri Prime TV tukugezaho iki gikorwa kuva gitangira ndetse kugeza ku musozo reka twihere ijisho Talent Zone ku nshuro ya gatatu nge ndi Edman Talent Zone ku nshuro ya gatatu mu karere ka Musanze mu ntara y'amajyaruguru twahageze urubyiruko rwo mu karere ka Musanze rwabukereye aho ruje kwerekana impano mu byiciro bitandukanye icyiciro cy'itangazamakuru n'icyiciro cy'ababyinnyi Abarero akaba ari bo bagize akanama nkimuramaka ka Talent Zone season yacu ya gatatu akaba ari ku nshuro ya gatatu Talent Zone ibaye hanyuma twihuse vuba vuba reka duhere harya iburyo ni hano yes duhere iburyo turi kumwe na Simon akaba ari
umukoreografa akaba ari umubyinnyi ufite inararibonye mu kubyina muri mashirika ni bande bazi mashirika hano muri benshi cyane akaba ari umukoreografa muri mashirika ndetse akaba ari namwe mu bantu bateguye East African Got Talent Simon Kirango na yes sir anyuma rero turi kumwe na Aisa Chiza muramuzi kuri Royal FM akaba ari umunyamakuru ufite inararitangaje rya ritwa turimo turavuga mukanya Aisa Chiza nawe tukaba turi kumwe ahangaha tukaba turi kumwe nanone na Regis niyo mugabo nawe ari buze kudufasha mu kanama nyimuramaka kacu ka Talent Zone a season ya gatatu ngira ngo yakwiyereka abantu turi kumwe ahangaha okay ngira ngo mwabibonye rero abantu bari buze guca ahangaha rero ngikibagezaho nitwa Emmanuel niyo mugabo kibagezaho kiganiro cya sport hano kuri Talent FM tutangira twagira ko ikipe ihagarariwe na muri East Africa Military Game Apple Football Club nyuma yawe yaje gutsinda umukino wa mbere itsinda ingabo za Uganda kuri uyu munsi rero ikaba yabashe gutsinda ikipe ihagarariye Abarundi ibitego bitatu ku busa muraza kwibaza uti ni bande batsinze ubwo bitego igitego cya mbere ni igitego cyashimwe na Ishimwe Kevin muramwibuka wahoze mu kipe ya AS Kigali nyuma yaho Sigira Ernest aje kungama igitego cya kabiri noneho Ishimwe Kevin aje kuyongeza igitego cya gatatu tuva aho ngaho muri East Africa Military Game twerekeze hanze y'imipaka y'u Rwanda tubabwire ko awobita kutinyo muramuzi yakini ikipe ya Barisa ariko nyuma yaho yaje guhabwa agatebe yaje kumvikana n'ikipe ya Bayern Munich ara mu gihugu cy'Ubudage akaba yatijweho ngindizanyo Barcelona yatije ikipe ya Bayern Munich reka rero tubabwire ko mwakoze gukurikira amakuru y'imikino hano kuri Talent FM je ni kwa niyo mugaye Manuela amakuru y'imikino nakagaruka murakoze cyane ndabashimiye Mbere yuko tubagezaho amakuru yacu ku buryo burambuye ariko reka tumanze tubagezeho ingingo z'ingenzi aya makuru yacu aza kuba yibanda ni mu gihe hari abasa ku bushomeri kuri ngo hari abagiye kuba babwirukana burundu turaza kugaruka kuri ino nkuru mumenye byinshi kuri ibyo turagaruka kandi ku cyegeranyo ku bana b'abangavu baterwa inda bakiri batoya ntibabashe kubyishimira turaza kugaruka ku bana b'abakobwa icyo bavuga ndetse n'ababyeyi tugaruke ndetse no ku buyobozi icyo buteganyiriza aba bana b'abakobwa mu kumusozo w'aya makuru yacu turaza no kugaruka ku myidagaduro tubabwire uko biba bihagaze ni cimigo tuboneze ni mukanya tumwibutsa kwingi ni Talent Zone season yayo ya gatatu tukaba turi mu karere ka Musanze ni mu majyaruguru y'igihugu aho urubyiruko rwinshi rwaje kugaragaza impano mu itangazamakuru ndetse no mu kubyina reka nanjye nongere mbaye ikaze nshuti bakunzi ba Talent FM ni Katusi Castro muri kumwe reka mwese mbabwiye nti mumeze mute yamen
Music feels a paradise. Can't get any better, no. Uyu munsi rero turaza kuba twibanda ku makuru agiye atandukanye, ni amakuru y'imikino, amakuru y'abahanzi. Mbabwira ko ni Internet FM ibakubita ibiganiro bimeze neza cyane, kuko tuba tubereyeho kugira ngo mwishime kandi mumererwe neza gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero turaza kuba twibanda ku makuru atandukanye, ni amakuru y'imikino, amakuru y'abahanzi, aho ikipe ya APR FC mu irushanwa ry'igisirikare imaze gutsinda ikipe ya ikipe mu gihugu cy'u Burundi ibitego bitatu byose ku busa, ndetse ikaba yatsindiwe n'umusore witwa Sugira Ernest. Hello everyone. That is FM. My name is Kajina Sotel Krema. I'm with my presentation with Tarek Zone in the part of radio presentation. My presentation, you have two parts. What is it? Which one? Krema Sotel Kajina. Krema? Yes. Umezeneza? Yes. Nta kibazo. Ntabwo bufite. Ntabwo. Okay, ubu rero muri studio za radio ngaho wegere mikro ubundi ukora ibintu byawe. Twe turi hanze turimo turakumva kunyakira amajwi zacu. Hello everyone. I'm with my presentation with Talent Zone in the part of radio presentation. My presentation have two parts. The first part is how to explain Rwanda. The second part is how to avoid drugs with younger children, especially females. Sorry. Na gushobora kuvuga mu rurimi, gushobora kuvuga neza. Why uzi Kinyarwanda? Krema, uzi Kinyarwanda? Ndakizi. Ariko urumva ushaka kuba mu radio presenter mu rurimi rw'Icyongereza. Yego, feel free, vuga Icyongereza nta kibazo. The first part is how to explain Rwanda. The second part is how to avoid drugs with young children, especially females. The first part is Rwanda was the bigger country of thousand healers, beautiful women like Salif, nice leaders, and the best place visitors. The second. Urakoze. Thank you and listen my voice. Thank you. Yes, yitwa Kajina Krema Sotel. Hamwe tuvangamo n'akaziki showbiz byose tubazanira. Turaganira ku manuro Perezida wa Repubulika yahaye urubyiruko rusaga 300 ejo bundi muri Intare Elena. DJ akaziki gake. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika rero akaba yarabwiye urubyiruko ko bakwirinda gushukwa n'abantu babashuke ko bagiye kuba amafaranga hanze y'ibihugu hano mu gihugu, cyane cyane nk'urubyiruko twakwihangira umurimo kandi tugakora. DJ icyamamare hano muri South Africa n'ahandi hose Diamond akaba yageze mu Rwanda, akaba yishimiye iterambere ry'abanyarwanda bagezeho, cyane cyane aho yatembereye Kigali Elena, akasaba ko ubutazaza akaba akamwakirira akababyinira akanatwikira. Yasabye ko uyu munsi abantu bose bataza bambaye inkweto ndende kugira ngo babyinane. Murakoze. Murakoze cyane Gilbert. Ndagira ngo bibutse akantu gato abanyamakuru bacu, burya no kubahiriza igihe biba byiza, sibyo? Reka ntago icyo turi kureba cyane, wenda ari ibintu byinshi cyane uri buze kuza kutubwira, ariko turareba ijwi ryawe n'uburyo witwara muri studio ndetse n'uburyo ibintu ufite wateguye uza kuza kubivuga neza. Reka dufate umunota umwe kandi umunyamakuru mwiza n'uwubahiriza igihe, umenye ko ufite umunota umwe. Murakoze. Biriweho neza abakunzi ba Talent FM, uyu mwanya n'umwanya w'ikiganiro Stage, ikiganiro kibageza amakuru y'imyidagaduro kuri Talent FM kibagezwa buri munsi kuwa gatandatu guhera saa kumi kugera saa kumi n'imwe. Uri kumwe nanjye, tuyishimire Jean Pierre. Amakuru yacu tuyatangira hano mu Rwanda, aho umuhanzi Diamond Platnumz yamaze kugera muri Rwanda, aho yaje mu gitaramo cya Iwacu Musica Festival. Ageze mu Rwanda ejo yabajijwe ku bibazo byinshi cyane, ariko cyamubajwe cyane ni umubano we na Shadbo, aho bamaje akavuga yuko Shadbo amufata nka mushiki we.
andi makuru tubafite nuko umuhanzi John Drill ndetse n'umuhanzi Sentex urakoze urakoze Amori marende mbifurije mwese mutaza amatwi talented FM tumaze kugera ku isaha y'isakene minota 16 tariki na 17 kwezi kwa 8/2019 bavuze kuri umusore katunye tubifuriza kugira isabukuru nziza ariko nabagenda n'ibyishimo biragenda bigendana nabayikoze ubwe kuri umusore ko nk'umuryango mugore talented FM tugende tubifuriza kugira urugo rwiza turuje makuru mikino gitandukanye turaza kugenda twibanda hano mu Rwanda muri Azam Rwanda Premier League murabizi ko Ferwafa ndetse na Azam Rwanda Premier League bose kugenda basesa amasezerano ariko kuri ubu none umwakuta season 2022 Azam Rwanda Premier League ntago izagenda itera inkunga Ferwafa cyangwa se imikino championnat mu gihugu cyacu cy'u Rwanda andi makuru menshi gitandukanye turakomeza kugenda mu kipe none ahagarariye igihugu cyacu cy'u Rwanda amakipe gitandukanye bayita Isto Kigali ahagarariye igihugu cyacu muri Toto Confederation Cup ndetse na Sport muri Toto Champions League turakomeza makuru menshi gitandukanye ku mugabane wa Afrika ku mugabane wa Afrika kugenda bavuga mu makuru menshi gitandukanye muri Sport na Sport no kugenda isaba uburenganzira bwo kugira ngo igende ikinirwe yimurirwe umukino wayo muri Sudan no nandi makuru none ku munsi kuri uyu munsi mu gitondo nibwo ishyiramo cy'umupira w'amaguru mu mugabane wa Afrika bayita CAF yaje kugenda noneho isubiza ubusore bwa Rayon Sports ivuga ko tumaze kubona rero abanyempano batandukanye mu cyiciro cy'itangazamakuru ese mu gihe tugitegereje akanama nkemuramaka kutugezaho batatu bari bukomeze bahagarariye intara y'amajyaruguru ese ni Rukundo Eric ushobora kutubwira ninde uhamahirwe ahasigaye tukaza kureba niba koko uwo wahaye amahirwe ariwe ukomeza bakunze ba radio talent fm mwiriweho neza uyu no mwanya makuru mu kinyarwanda mwateguruye kandi mugiye kugezweho na nyirandi kubw'imana marigo hete tubahaye ikaze mu makuru yacu perezida Paul Kagame yafunguye ku mugaragaro singita kwitonda loje Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aherekejwe na Madame Jeannette Kagame yafunguye ku mugaragaro hoteli yitwa Singita kwitonda loje. Uwo muhango wabaye tariki ya mbere Kanama 2019 ubera mu murenge wa Nyange ni mu karere ka Musanze ari naho yubatse. Perezida Paul Kagame yashimye umushoramari Eric Baez kuba arahisemo gushora imari mu Rwanda. Asaba ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru gushyigikira iryo shoramari kuko rigiye guteza imbere u Rwanda cyane cyane mu bukera rugendo twerekeza ku musozo w'aya makuru mukomeje kudukurikira muri studio za Radio Talent FM mu makuru y'imyidagaduro turababwira ko urubyiruko rushimira bateguye irushanwa ryiswe Talent Zone ribaye ku nshuro yaryo ya gatatu Iri rushanwa rigamije gushakisha urubyiruko rufite impano zinyuranye ruba rwarabuze aho rusigaragariza hagamijwe kuzizamura abari guhatana muri rushanwa n'ababyinnyi ndetse n'abanyamakuru bakeneye kunoza umwuga wabo rizazenguruka mu gihugu cyose rinyuze mu turere twa Kayonza Musanze Rubavu huye no mu mujyi wa Kigali rekanje basuze neza cyane bakunzi ba Talent FM muri aka kanya tugeze ku isaha y'isake na minota 20 tukaba tuje rero muri update sport n'amakuru y'imikino abagezweho hirya no hino mu isi ya rurema kuri mikoro ngiye basuza nitwa Eric Dushimimana Drogba Indimbura reka dore hano mu Rwanda n'ikipe y'igihugu amavubi yacu amavubi y'imyaka y'abana bategeye imyaka 15 bari muri sekafa iri gukora mu gihugu cya Eritrea aho kuri uyu wa gatatu kabisobanuza gucucana n'ikipe y'igihugu ya Sudan umukino uza kubera hariya mu gihugu cya Eritrea ikipe ya Police na Isto Kigali ku munsi waje gukina bafite umukino wa gicuti aho bazakina umukino wo kwitegura imikino nyafurika Police iri kwitegura amashyonga ya Police azabara mu gihugu cya Kenya mu gihe ikipe ya Isto Kigali bari kwitegura imikino ya Confederation Cup bazakina mu ikipe ya KMC umukino uzaba mu gihugu cya Tanzania hagati aho twerekeza ku mwanya w'umurayi kuko iminota yo ntabwo iri kutwemerera ko twakomeza n'amakuru y'ikirere mu Rwanda
Ugane uburayi bamwita Kylian Mbappé rose amaze kuyobora urutonde rw'abakinyi 10 kugeza ngo bahenze ku isi mu isoko d'ivoire n'igurisha turuze nka Mercato Kylian Mbappé rote ubwo ku gaciro ka miliyoni 300 z'pound bashaka Kylian Mbappé muri Paris Saint-Germain rambika miliyoni 300 z'pound kumeza baguhe umufanyi Kylian Mbappé rote agatabo bamwita Lionel Messi yaraye muri kuri adakiri cyo cyo Barcelona ndetse n'ikipe Atletico Bilbao biza kurangira ikipe ya Barcelona itsinzwe igitego kimwe kusa bituma rero Atletico Bilbao itakaza itsinzi iyi match reka ngushimire cyane Gerard Eric dushimire Imana Apex Sport na kagaruka kuri Talent FM Asatana studio kwa mwaje kudwa ijambo no kutade amahoro iremera bakunzi ba Talent FM uko musanzwe mubizi rero tugeze mu mwanya wa champion akiciro cy'ambere Rwanda Premier League season ya 2019 2022 ni umukino wari umaze igihe uvugwa mu bitangaza makuru bitandukanye Rayon Sports ndetse ni ikipe APR nyuma yigura nigurana ry'abakinyi birarangira gute rero bakunzi bacu rero icyo tubasaba ni ukomeza kudutega amatwi hano tusada amahoro i Remera hagati mu kibuga cya ikipe ya Sport Rutanga tuzi nyuma kwa Chizosen Chizosen mugabo ngo hagati mu kibuga cya ikipe ya APR Reka twongere kubasuhuza tunabifuriza ibihe byiza cyane birumvikana mu mwese mukomeje kubana natwe kwa turi tariki ya 17 ukwezi kwa munani mwaka 2019 birumvikana rero ni ikiganiro cy'urubuga rw'imikino nitwa Jado Kasirye cyangwa se Jean Dodier Twizere Imana birumvikana rero turaza kuba tugaruka ku makuru agiye atandukanye tuza guhera mu rushanwa Jojo League Cup rigomba rero kubera kuri stade birumvikana ubworoherane aho umukino wanyu mugomba guhuza ikipe ya Sagita ndetse n'ikipe ya Young Boys. Birumvikana rero ku mugabane wa Afurika akaba ari umusifuzi ukomoka mu gihugu cya Nigeria akaba yitwa Simon Siasi uyu mugabane we akaba yamaze guhagarikwa ubuzima bwe bwose atagaragara mu bikorwa by'umupira w'amaguru. Ku mugabane w'u Burayi akaba yitwa Idin Zeko akaba rero yamaze kongera amasezerano mu ikipe ya AS Roma imyaka igera kuri 3. Mu kanya gato ndaza tuyarambura. Cyamunzi cyiza kuri mwe mwese muteza amatwi Talent FM. Mu mwanya w'incamakeza makuru mu Kinyarwanda agezweho muri aka kanya. Amakuru yacu tugiye kuyahera hano mu karere ka Musanze ari kubera irushanwa ry'abanyempano rizwi nka Talent Zone riri kuba ku nshuro ya gatatu. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakiriye ambasaderi w'u Busuwisi ucyuye igihe wari umaze imyaka 3 akorera hano mu Rwanda. Mu gihugu cya Uganda havumbuwe uburyo sosiyete y'itumanaho Huawei yafashije Museveni kumenya amabanga ya Bob Wine. Ya nuko tuza muri studio muracyari kumwe na Nicky Alpin. Iyi ni Talent Show nkuko bisanzwe ni Friday Show kuri radio in Talent FM. Iyi ni Friday Show nk'ibisanzwe ni muri kumwe na Nicky Alpin. Kuri Facebook muri buze kudusangaho Instagram yacu twateretseho muri buze kuba muduhereza ibitekerezo byanyu kuri telefone naho mushobora kuduhamagara kuri ya nimero musanzwe muzi 0 7 4 2 ok twagiye ni Friday Show kuri Talent FM tukaba tugufitiye igisope iki n'ibi bum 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 this is your boy Kaitare once again nongere mbashimire kabisa mwe mukurikiranye ikiganiro Saturday Vibes nkabanje kabisa mbabwira amakuru y'imyidagaduro menshi ari gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga nkabandi bubabwire byinshi cyane muri ibyo ndi bubabwire hakaba harimo umuhanzi Nsengiyumva Emmanuel bakunze kwita Emmy nyuma y'imyaka 7 yose ari mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri leta ya Texas akaba yamanutse kabisa hano i Kigali uraza kumenya ngo ni ibiki ari gutegurira abakunzi be ndetse turaza kunyarukira ku bihembo bya Afrima tumaze kubona rero abanyempano batandukanye mu cyiciro cy'itangazamakuru ese mu gihe tugitegereje akanama nkemuramaka kutugezaho batatu bari bukomeze bahagarariye intara y'amajyaruguru ushobora kutubwira ninde uhamahirwe ahasigaye tukaza kureba niba koko uwo wahaye amahirwe ariwe ukomeza haya tumanuka kuri stade amahoro aho tujye kubagezaho umukino w'ikipe ya Rayon Sports
n'ikipe ya APR umupira ukabuteretswe imbere y'izamu umusamu wa Rayon Sports akabateye umupira imbere donc prosper prosper donc cyacenga mu kibuga yanike mukunzi mukunzi yanika cyarako Nyuma y'igihe kingana n'ibyumweru bibiri abanyeshuri n'abandi bakristu muri rusange bategereje igiterane cy'akataraboneka cyateguwe na korali Sound Mind ni Sound Body kigamije kumurika indirimbo nshya basohoye ndetse no gushaka inkunga ibafasha gukomeza gutera imbere mu murimo bashinzwe hano ku isi gusingiza Imana mu Rwanda ndetse n'imahanga muri iki giterane amafaranga yabonetsemo nk'inkunga arasaga ibihumbi 219,920 y'amanyarwanda. Tuti bakunzi ba Talent FM mu gukomeza incamake z'amakuru mu Kinyarwanda dutumikira badutumye. Rubyiruko abanyarwanda abanyarwanda kazi tumaze gufata intego imwe tukunga umwe muri byose. Ni mucyo dufatane urunana dufashanya kuzamura impando zacu uko bwije n'uko bukeye. Mu buryo bakunzi ba Talent FM uyu numwanya wa makuru mu Kinyarwanda mugiye kugezweho nange muri Solange nikuze mbere yuko tubagezaho amakuru ku buryo burambuye reka tubagezeho ingingo z'ingenzi turi buze kwibandaho abagabo babiri bafatiwe mu murenge wa Nkotsi bibyinka abaturage bo mu karere ka Musanze barinubira umwanda wiganje mu muhanda Aba bana n'ubumuga mu karere ka Muhanga barishimira iterambere bagezwaho. Mbere yuko tubagezaho amakuru ku buryo burambuye reka nsabe DJ ashiremo akaririmbo. Tumaze kubona rero abanyempano batandukanye mu cyiciro cy'itangazamakuru. Ese mu gihe tugitegereje akanama nkemuramaka kutugezaho batatu bari bukomeze bahagarariye intara y'Amajyaruguru. Ushobora kutubwira ninduha amahirwe ahasigaye tukaza kureba niba koko uwo wahaye amahirwe ari we ukomeza. Tono je mugisha ko uteva matwi Talent FM bino wa mwanki gane day pa mu kwica buri wa kwambaga kwa gatanu kuva sambi kwa saa 5 hamwe nange ngahutza Peter nuko musa kumumenyereye mu isacu ya mbere twa turiho turi amakovuga jano no kwisi aho tuba muri umva aho tuva tuka makuru atandukanye mu isacu ya kabiri twa turiho tuba umwanya tukavugana tukabifuriza abantu anniversaire tukaba twumva no muziki mwiza ugezweho Nisa cha gatatu ni wa mwanya mukunda muri benshi aho tuvuga kuri livelihood deep uyu munsi tuvuze kuvuga kuberanye n'ukuntu umuntu yabasha kwirinda itabi n'ukuntu umuntu ashobora kwirinda abana be gutwara inda zitateguwe akatwe twumva akarimbo k'umuhanzi igoma abantu gake mu kaga tukomeza n'ikiganiro taipa what you buy mount kenya No, no, twashime cyane bino wa mwanya wa live ya hutu tipus aho tuye kugaruka ku bibi bw'itabi urakoze cyane urakoze cyane uratangira utwibwira uratwibutsa amazina yawe urakoze nitwa Ndagijimana Amon witwa nde Ndagijimana Amon Ndagijimana Amon egera mikro kugira ngo tubashe kukumva neza
igicamunsi cyiza mwe mwese muteze amatwi Fine Radio. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda. Dore amakuru yacu aza kwibandaho. Abakorera mu mujyi wa Musanze barinubira urusaku rukomeje kubingora abahizi mu gihe iyo bari mu buhahirane n'abandi bibabangamira. Naho abatuye mu karere ka Ngororero barinubira kutabona ibikorwa remezo bibagenewe ni mu gihe iterwa inda ry'abangavu byo bikomeje kuba ikibazo cy'ingora abahizi. Naho hanze y'u Rwanda Perezida ucyuye igihe Barack Obama akaba yagobotse abazahajwe n'ibiza. Amakuru ku buryo burambuye ni mu kanya ntucikwe. Sakusaha yisa 11 n'iminota isaga 16 tukaba tujye kuganira muri rusange tureba uko ama equipe ahagarariye u Rwanda mu mikino ya Toto CAF Confederations Cup ndetse na Toto CAF Champions League yaba ari ikipe ya Rayo Sport ndetse n'ikipe ya AS Kigali. Rayo Sport igomba guhaguruka mu Rwanda kuri iki cyumweru isaha yisa 2 z'ijoro ikajya hariya mu gihugu cya Sudani Khartoum. Hari abakinnyi 11 byibura bijyanye n'imyitozo y'ikipe ya Sport turi gukurikira muri iyi minsi bashobora kubanzamo hariya kuri Estadio El Hilal Obdurman. Bizamasaba bafitemo kimenyi y'ifana nimero 1 mu mugongo inyuma gato cyane ku ruhande rw'uburyo iradukunda Eric Radu inyuma yaho gato cyane ku ruhande rw'umoso rutanga Eric Arbaka Mutsira Papa Akram akaba na kapiteni w'ikipe ya Sport. Mujye mu mutima wa gafatse iragira Sayid ndetse na Herve Rukuru imbere yaho gato cyane abamirere kiboratori babiri uwo bita Imran Nshimimana afatanyije na Kakure Mugeni Fabrice uruhande rumwe ruyuraho Yannick Bizimana. Tumaze kubona rero abanyempano batandukanye mu cyiciro cy'itangazamakuru. Ese mu gihe tugitegereje akanama nkemurampaka kutugezaho batatu bari bukomeze bahagarariye intara y'Amajyaruguru, ese ni Niyonzima Fabrice ushobora kutubwira ninduha amahirwe ahasigaye tukaza kureba niba koko uwo wahaye amahirwe ariwe ukomeza? Shuti bakunzi ba Prime TV by'umwihariko abakomeje gukurikira igikorwa cyangwa iyi talent zone ku nshuro ya gatatu hano mu karere ka Musanze. Rero tubavuye mu cyiciro cy'abanyamakuru aho tumaze kubona ni bande bagiye gukurwamo batatu baza gukomeza mu kindi cyiciro. Turi kumwe rero n'umwe mu bakobwa nawe ukomeje guhatana natangira twibwira tubwiye no kuntu yiyumva, ese arabona aramahirwa araza kuyahabwa kugira ngo akomeze mu kindi cyiciro natangira twibwira. Murakoze, nitwa Marie Solange Nikuze. Mu byukuri kuri njyewe ku giti cyanjye ndumva rwose ngomba gukomeza kandi nkagira ku nsinzi, cyane ko rwose indangagaciro z'umunyarwanda ari ukugera ku nsinzi ugakomeza kuba intwari. Aha, dukomeje kuganira rero n'ababashije gukomeza muri batanu baza gutoranywamo batatu baza gukomeza mu kindi cyiciro. Turi kumwe n'undi mujene nawe wabashije gukomeza, reka atubwire uko yiyumva, ese arabona aza kugira amahirwe yo kuba yakomeza muri batatu baza gutoranywamo muri aba batanu bamaze gushyirwa ahagaragara n'akanama nkemurampaka. Uratangira twibwire. Murakoze cyane, nitwa Naitrice Gabriel. Ndishimye kuba nkomeje muri batanu kandi nkaba mfite n'icyizere nsaba n'Imana ko yamfasha gukomeza muri batatu kubera ko itangazamakuru sibye kuba ndikunda bikabije ni n'Imana yanjye. Nubwo ntakomeza nzakomeza guhasirenga kugira ngo nzagire muri uyu mwuga w'itangazamakuru kubera ko ndawukunda cyane. Nabonye ufite abafana benshi cyane muri ino sare, usanzwe ukora uno mwuga w'itangazamakuru? Oya, ntabwo ngukora gusa ndagukunda kuko nabikubwiye ndawukunda cyane. Wenda ababikoze nuko babonye wenda ko nagerageje ntabwo mbizi impamvu ariko nishimye. Uko witwaye wabonye byagenze gute, wabonye byagenze neza ko wabyifuzaga cyangwa wabonye hari ukundi kuntu? Ese wizeye ko uza gukomeza muri batatu dutegereje baza gushyirwa hanze n'akanama nkemurampaka? Mu by'ukuri ntabwo nakora byagenze uko nabishakaga kubera ko igihe cyadutengutse ntabwo umuntu yumva ko yari gukoresha umunota umwe cyangwa iminota ibiri. Twe twateguye package twumva ko bifite iminota itanu akagira ibintu baha bakavuga bati nibwo azi gupresenta azi no gushaka ibyo gupresenta, ariko barebye uburyo umuntu azi gupresenta gusa ntabwo uburyo azi gushaka ibyo azi gupresenta. Ariko nyine muri uwo munota nagenje gukora uko nshoboye nubwo bwa mbere haje mu kintu cy'ubwoba, ariko nshimye Imana cyane byagenze.
urabona uko wari wabye wabiteguye ariko byagenze by'umwihariko mu marushanwa umuntu afata uko akusho uza mu rushanwa uzikuratsinda cyangwa se uje mu rusanga uzikutaratsinda ntago ushobora no kuza kuryitabira ariko uko nabishakaga bisa naho ku kigero cya 80% biciyemo n'ubwo bitaraca mu dutoranyije muri batanu bazi kugenda batoranyamo batatu ariko wavuga ko hari icyizere noneho kuba muri batanu muri batatu umuntu ashobora kuzamo reka dukwifurize amahirwe masa murakoze cyane Prime TV So nitwa Niyonzima Fabrice ni byiza n'iby'agaciro kuza muri batanu burya bigaragaza ko hari icyo wakoze mu by'ukuri burya iyo abantu barenze byibura 50 ukaba waza muri batanu kuvuga ko hari bakubonye mu icyo kizere cyangwa se niyo mpano muri rusange n'iby'agaciro kuri njyewe muri rusange reka dukomeze twifuriza amahirwe masa Fabrice urakoze cyane nawe Iyi talent zone season ya gatatu tukaba turi mu karere ka Musanze ahangaha ni mu majyaruguru y'igihugu mu kanya gato nyuma yo kwakira abanyamakuru ubu bitikurikiyeho niki tugiye gukanyaga inkweto ubundi tugiye gageze stage tugiye mu cyiciro cyo kubyina Talent so wide. Talent so wide. Talent so wide.
talent zone season ya gatatu tukaba gusa nkaho dusoje ahubwo ubungubu umwanya nuwa kanama nyimuramaka kutubwira se abanyamakuru batatu bari bukomeze ni bande itsinda rimwe ryo kubyina riri bukomeze nirihe dukurikije amanota uko twagiye tuyatanga twese uko twari batatu ku mwanya wa gatatu cyangwa se umunyamakuru mpereye inyuma uzaba wemereye kujya gukompeta abandi I Kigali ni Rukundo Eric afite 71 yes Rukundo David umunyamakuru wa kabiri ni Niyonzima Fabrice afite 75 Niyonzima Fabrice ahasigaye abanyamakuru niyangane tumuyundi umwe usigaye twumvikane yes hasigaye abanyamakuru batatu tugomba kumenya uwa mbere muri Musanze so uwa mbere yagize amanota 78% muri kubona ari inde inde uwa mbere ni Ndagijimana Amon Ndagijimana Amon Ndagijimana Amon Fabrice Abongabo niwe wabashije gukomeza mu cyiciro cy'itangazamakuru Musanze
Shuti bakunzi ba Prime TV by'umwariko amwe mwarimukurikiye Talent Zone ku nshuro ya gatatu mu karere ka Musanze tugeze ku musozo aho tumaze kubona abatsinze. Hano turi kumwe na crew yabanze gukomeza bagiye kutubwira uko biyumva bagiye kutubwira ese nirebanga bakoresheje ese nyuma y'ibi ngibi bagiye gushyiramo izihe mbaraga kugira ngo bazabashe kwegukana miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Turatangira twe utwibwira ndetse utubwire uko byuyumva utubwire ese ibi byishimo byakiriye gute wiyakiriye gute uko itsinda ryanye ryo rikubaze gukomeza. Okay, murakoze cyane. Amazina yanjye bahintahira dukunda Kevin Sami. Kuba na janga nizeye ko ngomba gutana itsinze ko twe ntago tujenjeka turakora kandi byagaragaye niyo mpamvu insinde twayibonye. Hari abo mwamuhanganye kandi nabo bafite imbaraga bakoze cyane. Urabona ibanga mwakoresheje riri? No, ibanga twakoresheje ni ibanga ry'uko dushira hamwe dukora ibintu bisa ubwumvikane. So abantu barabyina ko ibintu babitandukanye ibyiza nibyo bikonta twabyinye. Nyuma y'ibi byishimo cyangwa nyuma yo kugukomeza nize ngamba mufite kugira ngo muzabashe kuba mwakegukana akayabo k'amafaranga y'u Rwanda. Amafaranga agera kuri miliyoni y'u Rwanda ntago ari amafaranga make cyane. Ingamba dufite na zindi ni ukomeza gushyira hamwe kumvikana kubahiriza ibyo abajaji batubwira kandi aya mafaranga turi tayari na yakinjaza kabisa. Hano turi kumwe n'undi mwana nawe ubarezwa muri iri tsinda. Amakuru yawe ni meza. Wakiriye gute insinzi? Nayakiriye neza cyane n'ibyishimo byinshi cyane. Watangiye kubyina ryane? Ndabona ukiri umwana ufite ubundi ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 14. Imyaka 11. Watangiye 14. Watangiye kubyina ryari? Natangiye kubyina muri uyu mwaka. Watangiye kubyina muri uyu mwaka? So reka tugane nabandi babyinnyi nawe waruri muri rino kuru cyangwa itsinda ibashije gukomeza. Urabyumva gute uri we wabyakiriye gute? Ndishimye cyane ku kintu twakoze. Twabikoze ubona ko nyine twumva ko nyine dushaka guhangana kugira tuzabone itsinze. Twari turambiye kumva yuko twatsindwa. Dukeneye natwe kubona itsinze mu buzima bwacu twishima. Ibintu bibaye angaha ndabyishimiye cyane kuko njyewe ninjye muyobozi niba ari umuntu banjye urumva. Ikintu kinshimishije ni ukuntu twakoze ibintu urumva. Ikindi cya kabiri ibintu twakoze wabonaga nyine tutiha amahirwe urumva, ariko twaje ndabwira ati mutima twabuze ndabwira ati mumenye ko tugiye mu kazi. Aka kanya ikintu tugiyemo ni igikorwa cyo kizatwinjiriza kizaduteza imbere kizatujya byinyi badasanzwe mu iki gihugu. Nyuma y'ahangaha rero mufite urundi rugamba rukomeye muzahura n'amakuru aturutse mu mpande enye z'igihugu cyangwa mu ntara by'umwihariko n'umujyi wa Kigali. Urabona ari iki mugiye gukora kugira ngo muzabashe kwegukana aka kayabo k'amafaranga y'u Rwanda? Amafaranga agera kuri miliyoni y'u Rwanda ntabwo ari amafaranga make cyane. Tugomba gukora ibintu byiza bizashimisha buri umwe wese, bizashimisha umufana, bigashimisha umujaji, kandi bizafasha bizahatanga tuzatanga na creativite igaragaza uburyo twakitwara mu bice yacu, uburyo nyine twigisha urubyiruko ubona ko hano dukoze ikintu cy'agakingirizo cyo kwirinda sida inda zitateganyijwe. Icyo kintu twari dukoze impamvu ikintu duteganya turateganya gukora ibyiza kandi tukongera imbaraga mu zo dukora tukongera n'inuza n'ubufatanye kujyana kungana ibitekerezo nyine kugana tukumvana icyo dukeneye twese kugira ngo tuzabone ukuntu twarina miliyoni yatuma tunagira kure cyane twe bwacu tutakekaga. Reka mbifurize amahirwe masa muri gahunda cyangwa mu myiteguro y'ikindi cyiciro kiri imbere. Murakoze, thank you. Nashimira abafana ba Musanze, abafana buri mufana wese uri hano Musanze wese ndamushimira wese ahava akagera uwashyigikiye wese. Hasta la vista, peace man. Nkuko dukomeje kuganira n'abamaze gukomeza mu cyiciro cy'itangazamakuru turi kumwe na Fabrice wabaye waje ku mwanya wa kabiri agiye kutubwira uburyo yiyumva ndetse n'ingamba agomba kugira mbere yo kugira ngo ahure n'abaturutse mu ntara y'Iburasirazuba, mu ntara y'Amajyepfo, mu ntara y'Iburengerazuba ndetse by'umwihariko n'umujyi wa Kigali. Fabrice, kuba ukomeje uyu munsi uriyumva gute? So ndishimye cyane mu by'ukuri. Iyo urenze intambwe imwe ukinjira ku yindi ntambwe ni ibintu biba bishimishije mu by'ukuri, biba bigaragaza yuko hari icyo wakoze. Ntabwo umuntu mu by'ukuri arenga icyiciro kimwe ajya ku kindi ari uko wenda hari toleranse yabayemo, ahubwo ni uko aba yakoze cyane kandi agashyiramo n'imbaraga zikomeye cyane.
nireba ngo akoresheje ubona byagufashije gutambuka cyangwa gukomeza mu kindi kiciro so ibanga nta rindi mu byukuri nkuko nabikubwiye ibanga akenshi kumenya uko witwara kuri mikoro ndetse no kugerageza ku maintaininga ijwi ryawe mu byukuri ukagerageza ukamenya icyo audience ikeneye mu byukuri nicyo navuga ntibanga cyangwa se ifatizo mu byukuri rishobora kukuvana kuri tapi imwe iri kugeza ku yindi tapi araho mwamuhanganye batagize amahirwe yo gukomeza ijambo rimwe cyangwa inama wabagiraniye so icyo nababwira ntago ikingi cyari cyo gihe cyo gucika intege uyu munsi bishobora kwanga ariko ejo bigakunda icya mbere ikintu wumva kunze nuko igihe umwanya kandi ukagihana agaciro kugera ngo ejo nejo bundi gishobora kuba cyakubyarira umusaruro turi kumwe n'undi mu jene hano aratangira twibwira ndetse atubwire n'umwanya yakomejeho nitwa Rukundo rike mu rushanwa beraga hano mu karere ka Musanze naje kwihukana umwanya wa gatatu mu rushanwa twarimo mu kanya gato gashize wari ubyiteze ko ushobora kuza gukomeza ese urabyumva gute wabyakiriye gute kuba watoranyijwe muri batatu bagomba gukomeza mu kindi kiciro juste birumvikane nirushanwa uzamo ufite wiyize uziko ushobora gukomeza ariko nanone namahirwe akagenda agufasha kugira ngo ugende nanone ukomeza muri competition cyangwa se mu irushanwa tugenda tubona abatsinda abatsindwa hari n'utsindwa kubera yabuze amahirwe ariko kuri uyu munsi navuga ko amahirwe yasekeye Rukundo Eric nize ngambo ufite rero kuba ugiye kwerekeza mu mujyi wa Kigali ugiye guhangana n'abaturutse mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse by'umwihariko no mu mujyi wa Kigali juste ni uguhangana wavuga kwirushanwa none hari bwo ritangiye none no ku buryo bwo kumugaragaro kuko kuri ngo bari bari mu majonjo ariko none tugiye kugenda duhatana mu mujyi wa Kigali none grand finale cyangwa se tugenda tureba none umunyamakuru ushobora kuzaba uwa mbere cyangwa se ukagenda habwa nimbo runaka nk'ubwo biteganyije ariko icya mbere asibembo cyangwa cyabwo cyambere no kumenya umunya ubunyamuga cyangwa se ukamenya kariyeri irimo kagenda ukayibunga mu kavuga ati niba ndu umunyamakuru ngomba kuba umunyamakuru w'umwugana none w'abantu bifuza reka dugushimire cyane murakoze cyane Prime TV turi kumwe rero n'abandi babashije gukomeza ndakeka uyu nguyu ari nawe wabaye uwa mbere agiye kutuganiriza atubwire ibanga nyamukuru yakoresheje uratangira twibwira murakoze cyane nitwa ndagishimana amone ntarindi banga neko no kubyimenyereza cyase no kubikunda kararisa karasira ni ugira ijambo rivuga ngo umuhatu murya monda natwe rero kuba uyu munsi twagaragaye muri bamwe ba mbere mu bahatanaga ndetse by'umwihariko ku mwanya wa mbere ntarindi shyaka rindi nta wundi muhatu undi cyangwa se ubundi bunararibonye bundi ahubwo ni ukubikunda ukumva ko icyo ukora kigomba kuba ucyujurije koko ubuzira nenge cyangwa se kikuri mu madaso kuko iyo ukora ikintu ukunda iyo ukora ikintu wumva ntago wigora nta nubwo ubishakisha ariko iyo ukora ikintu udakunda burya bigutwara imbaraga nyinshi ariko ibintu ari ibikurimo yaba kuvuga yaba kubaho ubaho koko kwawe kandi ntibigutwara imbaraga nyinshi uri mu bakomeje ndetse ku mwanya wa mbere ibi ngibi urabyumva gute wabyakiriye gute ni ishema rikomeye kandi ni n'ugukandagira cyase ni ukugera ikirenge mu ntambwe najyaga mpora ndota kuko uko nabaga ndiho kose muri ubu buzima gushakisha ntabwo nibagirwaga icyo ndi cyo nubwo rimwe na rimwe hari ibyo umuntu akora akajya kure y'ibyo icyo ari cyo ariko impamvu nyamukuru yatumye mbasha kuba ngeze aha ngaha ni Imana no kumfasha no kundindira ubuzima ndetse na wa muhati umuntu agira mu mibereho ya buri munsi akaba ari byo byatumye uyu munsi mbasha kuza hari kuri uyu mwanya nshuti bakunzi ba Prime TV by'umwari kumwe mwamurikurikiye Talent Zone ku nshuro yayo ya gatatu mu karere ka Musanze aha ni mu majyaruguru y'u Rwanda aho twari dutegereje kureba ni bande bakomeje mu cyiciro cy'ababyinnyi mu cyiciro cy'itangazamakuru uyu mwanya rero tumaze kubona abakomeje nk'uko akanama nkempurampaka kamaze kuba tugezaho mu bakomeje rero mu cyiciro cy'itangazamakuru uwa mbere yabaye Ndagijimana Amoni wa kabiri
yabaye Niyonzima Fabrice, naho wa gatatu yabaye Rukundo Eric. Aba nibo rero bamaze gukomeza mu cyiciro gikurikiraho hano mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Naho mu babyinnyi hakomeje kuru yitwa King Jazzy, iyi kurero nayo niyo yamaze gukomeza muri makuru yarahatanaga hano mu karere ka Musanze. Reka tubashimire kandi tubifurize ibyiza mwese mwabanye natwe kuva iki gikorwa gitangira kugeza ku musozo. Bibutse ko iyi yari Prime TV, njye nari Etman, iyi ni Talent Zone ku nshuro yo ya gatatu. Bye bye.